Agahinda karashize nyuma y'ubugambanyi buteye ubwoba kuri Morgan ndetse n'abambari be, mukase wa MK ndetse n'abandi. Mu by'ukuri Mama Diane biranze amenya ukuri kw'ibiri kubera muri sinema ya kampani ya MK, nyuma y'uko Morgan ashimuta ibyangombwa ndetse n'ibindi. Gusa ibibazo byari bikomeye yahatwaga ni nyuma y'uko nanone yaguye muri ambush bitunguranye nk'umusore uhigwa, gusa bataramenya isura ko ari MK. Mu by'ukuri polisi zigerageza kuba zamukurikira cyane, ndetse arirukanka bazenguruka imijyi ndetse n'imihanda, abantu bari bumiwe. Gusa bitunguranye aza kubiyereka, ndetse arongera arabacika arirukanka. Uwo nta wundi ni umusore wa masike uri wanted muri iyi minsi nyuma y'uko Morgan yamburwa ibyangombwa. Uyu munsi umusore wa masike yaje kubiyereka, ndetse abereka icyo ashoboye. Abagabo batatu cyangwa se banarenga, abo bose yagerageje kuba yabumvisha cyangwa se yabahereza ikiyigwa, nyuma y'uko uwo tuzi nka Morgan abiyambaza nk'abagambanyi bari bafatanyije gahunda. Mu by'ukuri murabyibuka episode twasusotsemo cyangwa se twasubitse cyangwa se twarebye mu minsi itambutse, uwo tuzi nka Morgan ndetse na Kamariza, ubwo bagwaga mu gaco k'umusore wa masike, akabakubita akabaheza umwuka, ndetse n'ibyangombwa bikarangira bitwaye. Muri rusange si ibyo gusa, yasize ahannye Morgan biteye ubwoba, umunwa wa Morgan uza gucika amazi cyangwa se amenyo bari hafi kuba bayamaramo. Mu by'ukuri umusore wa masike yaramwiyeretse, bivuze ngo iki nicyo gihe cyo gutangira kumutinya no kumuhabuka. Nta mbaraga agisigaranye kuva ibyangombwa byasubira mu maboko ya nde? Ya MK. Mu by'ukuri ubu hari agahenge nanone nk'umugambanyi ukomeye cyane Kamariza, kuva batangira kumuheza umwuka cyangwa kuva batangira kumwereka ikigwa. Uyu munsi tuvugana ni uko agarutse noneho aciye bugufi, bya bindi yivugishaga. Murabyibuka neza filime yacu ijya kurangira nuko yarangiye, gusa nanone banatwibutsa ahahise hanagiye hanatambuka biteye ubwoba, intambara y'ubutita MK yagiye arwana. Gusa na n'uyu munsi buri wese yifuza kuba yamenya: ese umugabo wa masike ni muntu ki? Ese umugabo wa masike akorana na MK? Mu by'ukuri uwo barimo kugenda bahata ibibazo nk'abapolisi ndetse n'abambari babo b'abagambanyi, mu by'ukuri uyu munsi barimo barimajina: ese MK ni muntu ki? Ese MK yaba ari we wambara masike? Gusa nta kintu na kimwe bazi. Ni nyuma y'uko abacitse bamuhiga cyangwa se bamuteze mu mihanda, nyamara baza gukubitwa inshuro. Muri rusange ibaza uti: ese biraza kurangira gute nyuma y'uko ibi byose bitambutse?